ndagusuje nkwifuriza ibihe byiza ndetse mboneho akanya ko kukwifuriza ikaze wowe wahisemo kubana natwe nkwibutse ko iyi ari Kigali News ukomeje gukurikira ishakiro rukumbi ry'amakuru yizewe hano mu Rwanda mu karere ka Nyagatare ku kigo cy'amashuri abanyeshuri 165 inkuru mbi cyane bumvikanyeho ababyeyi batandukanye barahahamuka abandi bagira ubwoba bamwe bahamagara ubuyobozi abandi bitabaza abatandukanye kugira ngo babazize uko byagende cyane babana babo niki kibereye ku ishuri Nyagatare gihahamu yababyeyi kikabakuramo imitima mbese byagenze gute kugira ngo inkuru mbi nk'iyi yumvikane ku kigo cy'amashuri mbese abanyeshuri 135 niki kintu baba babaye byahahamura ababyeyi bigatera abatandukanye kugira ubwoba bukomeye ibi ndetse n'icyubuyobozi bwa butangaza abikubye muri amakuru twaguteguriye icyo tugusaba nuko adutera inkunga uyu munsi reba mose kino kiganiro handitse subscribe cyangwa abone uraza gukandaho nakazogera karibuze ugakande urabushimangiye ko byiteka ryose uzahorana natwe ko ndetse uzahora uri nimero ya mbere mu kuzajya ubona ibiganiro n'amakuru tudahwema kugutegura no kukugezaho umunsi ku munsi reka twitse gato ubundi tuza tukuvira muzini muzingo ibyaye makuru mabisha yumvikanye ku ishuri mu karere ka Nyagatare nongeye kukwikase nk'ibisanzwe iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira iri ni ryo shakiro rukumbi ry'amakuru yizewe ahangaha mu Rwanda inkuru mbi yumvikanye ikarwaza umutwe ababyeyi batandukanye abandi bakitabaza ubuyobozi abandi bagahamagara kwa muganga ni inkuru yumvikanye ku banyeshuri 165 biteguraga gusubira mu biruhuko nk'abandi nk'uko gahunda yo gusezererwa kwabo yatangajwe n'ikigo cy'igihugu gishinzwe aba banyeshuri mesa aba banyeshuri rero uko ari 165 barwaye bikomeye cyane ndetse barwara mu nda kuri ubu hatekerejwe byinshi bamwe batekereza yuko yaba ari amarozi aba bana baba bahawe bagambire ko bakwicwa ari bose abandi kandi bagakeka yuko yaba ari amata banywereye ku ishuri ariko n'ubunda ya mata bigakekwa ko yabahumanye cyangwa se harimo ibindi bibazo abantu batahise bamenya aba banyeshuri barwaye nabiga mu mashuri abanza y'icyiciro gihabwa amata muri gahunda yo kurwanya igwingira na bwaki abaganiriye n'itangazamakuru babashijwe ndetse bakaba bisobanuye bitandukanye no kuvuga ngo ababyeyi baba bana barwaye gusa ababyeyi batangaje ko aba bana bigaga ku bigo bya groupe scolaire Cyonyo ndetse na groupe scolaire Mirama biherereye mu murenge wa Nyagatare mu karere ka Nyagatare Nirere Dansire n'umuturage wo mu kagari ka Bushonga avuga yuko afite umwana nawe waguwe kawo akarwarana n'abangaba bandi avuga yuko umwana we w'imyaka 7 yavuye ku ishuri aribwa mu nda bikomeye cyane uyu mubyeyi avuga yuko uburwayi bw'umwana we budasobanutse ngo kuko uyu mwana yatashye ari gutaka icya kabiri akaba yarafite intege nke z'umubiri yarafite umuriro mwinshi cyane ndetse anababara umutwe ibyatumaga amaso ye asa nk'uyenda guhinduka umuhondo uyu mubyeyi kandi avuga yuko yihutiye kujyana uyu mwana ku mujyanama w'ubuzima ariko kuko yumva gatewe wenyine ahageze nibwo yaje gusanga hariyo n'abandi babyeyi bazanye abana n'undi bigana n'uyu we ako kanya icyakozwe aba babyeyi bahise bihutana aba bana babajyana ku kigo nderabuzima cya Cyabayaga hanyuma aba bana ngo baravurwa uyu mubyeyi n'ubundi aganira n'itangazamakuru yatangaje agira ati uyu mwana we yambwiye yuko akimara kunywa aya mata yahise atangira kuribwa mu nda mwatubariza icyo abana bacu basise dore ubu ngubu ufite ubwoba bwinshi cyane ariko impamvu ufite ubwoba nuko muryamishije mbona akajisho kagiye mukuye kwa muganga ariko aracyafite umuriro mwinshi ndetse iyo ndi kumwitegereza agahinda kari kurushaho kunsoka
uretse uyu wavuganye n'itangazamakuru ndetse akaba akavuga yuko yavuriwe ku kigo nderabuzima cy'Abayaga. Abandi benshi bari barimo gukurwa ku ivuriro ritoya rya Cyonyo bajyanwa I Nyagatare hifashishijwe imbangukiragutabara. Umuyobozi mukuru w'ibitaro bya Nyagatare Dr. Edi Ndayambaje avuga yuko abana bakiriwe ku kigo nderabuzima cya Nyagatare ari abana 150, abandi 15 bajyanwa mu bitaro bya Nyagatare kubera yuko bari barembye cyane, bari gucisha hasi no hejuru ndetse banababara bikomeye. Avuga yuko abenshi bavuwe ku buryo batangiye gutaha iwabo. N'ubundi uyu muyobozi w'ibitaro yakomeje agira ati ku kigo nderabuzima cya Nyagatare hakiriwe abana 150. Icyo twakoze ni uko twabanje kubagabanyiriza umuriro kuko wari mwinshi cyane. Ubu ngubu rero batangiye kumera neza ndetse bamwe batangiye no gutaha. Usibye ibyo kandi na bari mu bitaro cyangwa se abo twajyanye mu bitaro uko ari 15 twabatwaye kuko bo bari bamerewe nabi kuko bacishaga hasi no hejuru bakaruka bikomeye, ariko ubu nabo batangiye kumera neza kuko abaganga bari gukora ibishoboka byose. Aho bukera baraza gutaha nta kibazo. Impamvu yateye ubu burwayi ntabwo yahise imenyekana, ariko hafashwe ibizamini byoherejwe muri laboratwari y'igihugu kugira ngo hajye gukorwa isuzuma hamenyekane icyaba cyateye ubu burwayi, niba ari uguhumana kw'aya mata cyangwa se ari ibindi bindi. Gusa ngo abana bavugaga yuko batangiye kuribwa mu nda bakimara kunywa amata basanzwe bahabwa ku ishuri, ariko bakavuga yuko mbere ayo banywaga nta kibazo yabagiragaho. Ni kenshi cyane mu bihe bitandukanye ku bigo by'amashuri hagiye humvikana inkuru zigahahamura ababyeyi abandi bakikanga. Gusa nanone ntabwo ari bya kenshi kumvikana inkuru nk'iyi ku bana basaga 165 ko bahura n'uburwayi nk'ubu bukomeye, ahanini bishingiye ku mafunguro cyangwa se ibyo kunywa baba bafatiye ku ishuri. Mu minsi ishize kandi twabagejejeho inkuru y'ibyumvikanye n'ubundi ku ishuri, aho wari usanzwe ari umutetsi ngo yirukanywe akaza gukora ibyo batandukanye bise maji maze baca n'umuriro ukanga kwaka kugeza ubwo agarutse. Gusa kuri ubu ngubu ababyeyi batandukanye bavuga yuko bateye ubwoba no kuba hari uwakinisha kuba yabahumanyiriza abana bari ku ishuri akabikorera impamvu imwe cyangwa iyindi. Bagaragaza yuko ibi bintu bya bidakwiriye, ari nayo mpamvu basaba inzego za leta zibishinzwe ko zikwiye gukora iperereza ryimbitse hagaragara ikimenyetso icyo ari cyo cyose ku cyerekewe ushatse guhumanya aba bana akaba yakurikiranwa ndetse agahanwa yihanukiriye. Iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira, ni ishakiro rukumbi ry'amakuru yizewe hano mu Rwanda. Turugusaba ko dutera inkunga uyu munsi, reba muse kino kiganiro handitse subscribe cyangwa sabone uraza kureba maze ukandeho n'akazogera kahaza ugakande, uraba wemeje ko byiteka ryose uzahorana natwe ko ndetse uzahora uri nimero ya mbere mu kuzajya ubona ibiganiro n'amakuru tudahwema kugutegura no kugezaho umunsi ku munsi. Nimukomeze mugire ibihe byiza muri byose kandi turabifuriza ko mwahaha, ariko kandi ibyo mwekejemo ko byose mukajya gukora ariko kandi mugahirwa ndetse mukaronka. Nimugire amahoro ya Nyagasani. Yeah.